banguka vuba witinda umukiza ataravayo agutege amaboko wagukize kurimbuka ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuizidisha Injili, wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate ubatizo wa Roho. Haleluya bwoko bw'Imana, tunejejwe no kubakira tubiyegereza muri uyu mwanya mwiza wo gufatikanya gutarama no kuramya Imana. Mwegere cyane abazabona iki gitaramo, abazagira umugisha wo gukurikirana uyu mwanya, muzahabwa umugisha n'Imana kandi mwumve Imana. Bafite imitima ibabaye, Imana ibahumurize. Bafite ibibazo kubw'iki gitaramo, Imana ibabere ihumure kandi Imana ibabere igisubizo. Dushobora gusenga tugatangira umwanya wacu wo kuramya Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo duciye bugufi imbere yawe ngo tugushime. Uri Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho, wuzuye ubuntu n'urukundo rwinshi. Uduhaye umugisha udasanzwe wo gutaramana na bene data kugira ngo imitima yacu yongere kandi isubizwemo imbaraga, ubugingo bwacu buhembuke, kugira ngo unyure muri byo ukora ibitangaza. Imitima yari yihebye uyisubizemo imbaraga, abari barwaye ubakishe imbaraga zawe, kuko uri umwami w'amahoro, kuko uri Imana y'imbaraga. Imbaraga zawe zibohora, zikora ibitangaza. Ntabwo ari twebwe, ahubwo imbaraga zawe nyinshi zigaragarire muri twebwe abanyantege nke, kugira ngo hashimwe wowe Yesu, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yemwe mwabushyo bw'Imana, mwihangane ibihe bito, muri wa murwa uhoraho tuzabona ibyishimo. Yemwe mwabushyo bw'Imana, mwihangane ibihe bito, muri wa murwa uhoraho tuzabona ibyishimo. Hasigaye igihe gito intambara ikazashira, hasigaye igihe gito intambara ikazashira, hasigaye igihe gito intambara ikazashira, hasigaye igihe gito intambara ikazashira. Ntukarogwe muri iyi si, ntukareke Imana yawe. Mu makuba no mu byago kurikira umwami Yesu. Ntukarogwe muri iyi si, ntukareke Imana yawe. Mu makuba no mu byago kurikira umwami Yesu. Buri munsi aguha kunesha byose. Buri munsi aguha kunesha byose. Buri munsi aguha kunesha byose. Buri munsi aguha kunesha
ubishobosha byose. Nunanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba, no mu makuba y'iyi si Imana iza kurura, hazaba umunezero wo kunezeza umugenzi, hazaba umunezero wo kunezeza umugenzi, hazaba umunezero wo kunezeza umugenzi, hazaba umunezero wo kunezeza umugenzi. Usilogwe na dunia, usiache Mungu wako. Katika mabaya mema ufuate Bwana Yesu. Siku zote ndivyo utashinda vyote. Siku zote ndivyo utashinda vyote. Ukichoka safarini, ukiona njia ndefu na hatari za jangwani, Mungu akuburudisha. Rauko yaturiza musafiri, Rauko yaturiza musafiri. Oh, kwa imani tutaona nchi yetu ya ahadi. Ni habari nzuri sana, majaribu yatakoma. Mbio sana, uko juu tutaonana. Mbio sana, uko juu tutaonana. Nitwizera tuzabona ca gihugu co mw'ijuru, kandi iyo ni inkuru nziza ntabizatugerageza. Turi hafi yo guhurira mw'ijuru, turi hafi yo guhurira mw'ijuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Turi hafi yo guhurira mw'ijuru. Bene data, nitwizera tuzabona ca gihugu co mw'ijuru. Inzira iraramye, abantu bamaze kuma nk'amagufwa yari mu kibaya. Inzira iraramye, abantu bamaze kuma nk'amagufwa yari mu kibaya. Dore utuye mu gihugu c'ubutayu n'ubutarwe, iwabo w'inyamaswa hamwe n'indare zihuma. Garuka none nshuti va mu kidaturwa, komeza inzira nziza dore twegereje iwacu we. Dore utuye mu gihugu c'ubutayu n'ubutarwe, iwabo w'inyamaswa hamwe
garuka garuka none nshuti va mu kidaturwa we komeza inzira nziza dore twegereje iwacu we Talima ovarigea l'assemblée de Geria la sala bargeria sofele bergeria l'opre Pima lokaida akolo Maria des anvergeriedi Ezekiya byumvise atangazwa nuko amagufwa yumye yongeye kubaho Ezekiya byumvise atangazwa nuko amagufwa yumye yongeye kubaho dore utuye mu gihugu c'ubutayu n'ubutarwe iwabo w'inyamaswa hamwe n'intare zihuma we garuka garuka none nshuti va mu kidaturwa komeza inzira nziza we dore twegereje iwacu we dore utuye mu gihugu c'ubutayu n'ubutarwe iwabo w'inyamaswa hamwe n'intare zihuma garuka garuka none nshuti va mu kidaturwa we komeza inzira nziza dore twegereje iwacu we Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Felela gonia la sabargenia loda. Ene data garuka. Garuka autuye mu gihugu c'umwijima. Garuka Yesu aragushaka. Garuka umutima wawe arawukeneye. Kandi cyakwifuriza icyakugambiriraho ni icyiza kugira ngo tuzabane mu ijuru ry'amahoro. Banguka vuba witinda umukiza taravayo agutege amaboko wagukize kurimbuka banguka vuba witinda umukiza taravayo agutege amaboko wagukize kurimbuka arachezesha amaraso igorigotu gendumwi kubita imbere vuga yuko wamubabaje shimama naso ya Yesu n'umusaraba we mwiza wancunguye mu muragwa ibyishimo byo mu ijuru arachezesha amaraso igorigotu gendumwi kubita imbere vuga yuko wamubabaje arachezesha amaraso igorigotu gendumwi kubita imbere vuga yuko wamubabaje laida boria farda estamplegeria l'omere de geni masia ovari beriaso secute de Maria on ple de geni merigerie landa la mosergeria ostari va de gerie loignez-vous des mondes de penia stori bergeria unugimana utangaje nibwo bwankuyeho imigozi byavuye se kuki byavuye kugushaka Imana yonyine yambohoye byavuye se kuki byavuye kugushaka Imana yonyine yambohoye kandi yo nibutse ibya Yesu uko yagiriwe bamubamba binyibutse ibya
nta kibi yakoze, ni njyewe yazize n'umukiza. Binyibutsa ibyaha, we nta kibi yakoze, ni njyewe yazize n'umukiza. None maso yanjye nawe matwi, nawe munwa wanjye, mubiri we, mwese mushimishe uwankuye mu ngoyi. Ibyaremwe byose tumushime, mwese nimushimishe uwankuye mu ngoyi. Ibyaremwe byose tumushime. Uwiteka Imana Nyiringabo, mbega amahema yawe ni meza. Uwiteka Imana Nyiringabo, mbega amahema yawe ni meza. Mutima wanjye ujya wifuza ibikari byawe, ndetse biwutera kugwa isari. Mutima wanje n'uyu mubiri nambaye, bivugiriza Imana ihoraho impundu. Mwami wanje Mana yanjye, hahirwa abantu baba mu nzu yawe, abo babasha kugushima ubudasiba we, babasha kukuririmba ubudasiba. Hahirwa abafite mu mitima yabo inzira nziza zigana i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka we, bagendura ahantu h'amasoko. Imvura nyinshi y'umuhindo nayo ikacyambika imigisha, kandi abo bagenda bagwiza imbaraga, buri wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana y'i Siyoni yo, kuko yemeye kugwiza imbaraga we. Mwami wanje Mana yanje, hahirwa abantu baba mu nzu yawe, nibo babasha kugushima ubudasiba we, babasha kukuririmba ubudasiba. Hahirwa abafite mu mitima yabo inzira nziza zigana i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagendura ahantu h'amasoko. Imvura nyinshi y'umuhindo nayo ikacyambika imigisha. Ya tarimaloza variere geni alla stala borgeni alla varie. Soignez-vous des mondes de bergeni alla bergeni. Tanezerewe bene data. Muruwa murw'umutima uzaruhuka, ubukene n'imibabaro bishize, ntabwo n'ibyago bizongera kubayo, kuko nzaba maze kugera mu ijuru. Muruwo murw'umutima uzaruhuka, ubukene n'imibabaro bishize, ntabwo n'ibyago bizongera kubayo, kuko nzaba maze kugera mu ijuru. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nifuza cyane kuzaba mu ijuru, zahorayo ndeba umwami iteka ryose. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru, ninapenda sana kuwa pale juu,
Ninapenda sana kuwa pale juu, kwa milele nitamwona Bwana Yesu. Ninapenda sana kuwa pale juu. Laida ome de blegeni alasta aboria de geni boya parsave de goni ala bargeni gendere vele data nisina ryawe Yesu. Imbaraga zibohora, imbaraga zikiza. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuizibidisha injili. Wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate ubatizo wa Roho. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuizibidisha injili. Wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate ubatizo wa Roho. Musifuni, musifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Tarima oza eganiwa ela etrome de geliabo. Mwokozi unasi amefumuliwa, uweza wa kutuokoa. Na yu mwaminifu atusikiliza, apenda kutupa baraka. Musifuni, musifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema we. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Tarila onza boria legani boya. Wagonjwa wapone, vipofu waone. Kiganza c'Imana gikore ku buzima bwawe mwene data. Wowe urwaye, wowe ubabaye, Imana ikunezeze, Imana iguhumurize. La rore des ambergenia, la save de genia, lo ste di Maria, lo ste che di Moia, lo par de se che di Moede. O tre Marias, Maria de Domenica. Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yo milele yatadumu. Maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea kwako ahadi zako zote. Uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini, nategemea kwako. Na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Bwana. Naweka roho yangu kulindwa nawe Bwana. Katika shida kali waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu. Wanichukua mimi na masumbuko yangu. Imbaraga z'Imana zibohora, imbaraga z'Imana zikiza, zikora ibitangaza muri uyu mwanya. Ubuntu bwawe bwinshi usumba ubwo dushobora kumenya, reka bari bwo bukora akazi kose, mu izina rya Yesu.